ndagusuje cyane aho uri mu bice bigiye bitandukanye, nizere ko ukomeje kumererwa neza cyane. Nguhaye ikaze muri Discovery Magic y'uyu munsi, aho tugiye kuganira kuri bimwe mu bintu by'ingenzi bitangaje kandi utaruzi ku mwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri. Munyemerere turebere hamwe bimwe mu bintu bye bimuvugwaho ajya akora ariko utatekereza, ndetse abenshi mutari muzi. Ariko mbere gato nkwibutse ko ukora subscribe, ukore like, share, comment, ndetse igitekerezo nyunganizi byose turabikeneye kugira ngo turusheho guteza imbere ibiganiro byacu, ndetse turushaho no kuganira kubibafitiye akamaro kurushaho. Ni kenshi cyane rero usanga abantu b'ibyamamare ndetse n'ibikomerezwa bavugwaho ibintu bigiye bitangaje baragiye bakora mu myaka yatambutse mbere yuko baba abo bari bo uyu munsi. Urugero rero umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri avugwaho ibintu bigiye bitandukanye byinshi cyane bitangaje, ariko byagiye binamuranga nibyo akora uyu munsi nabyo birahari. Umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri, ubundi amazina ye yose ni Elizabeth Alexandra Mary uyu nguyu cyangwa se ukavuga Elizabeth wa kabiri, yavutse ku ya 21 Mata umwaka wa 1926, bisobanuye ko kugeza uyu munsi ngira ngo urumva imyaka amaze kugera. Ariko reka nkubwire imwe mu bintu by'ingenzi bitanu byatuma umumenya neza byibura ukavuga ko hari ikintu muziho. Burya arambye cyane ku ntebe ya cyami nyuma y'urupfu rwa se George wa gatandatu. Nibwo rero uyu mukobwa we Elizabeth wa kabiri ahise afata intebe hari muri Gashyantare icyo gihe umwaka wa 1952. Yugereranije n'abandi bamubanjirije ni urambye cyane ku buyobozi cyangwa se ku ngoma, kuko amaze nibura imyaka irenga 65 yicaye ku ntebe ya cyami hariya mu bwami bw'Ubwongereza. Elizabeth wa kabiri rero kuramba ku ntebe y'ubwami byatumye anakorana n'abaminisitiri b'intebe bagiye batandukanye bagera kuri 14 uhereye kuri Winston kugeza kuri Theresa May ndetse na Boris Johnson. Uyu nguyu rero uriho kuri uyu munsi uyoboye maginga ya. Imibare ikagaragaza ko kandi ngo 43% by'abaturage b'ubwami bw'Ubwongereza batigeze bamenya undi mwami kugeza uyu munsi uretse umwamikazi Elizabeth wa kabiri bazi. Ikindi nakubwira, burya ku isabukuru ye haraswa amasasu buri mwaka tariki 21 Mata hizihizwa isabukuru ye. Kuri uwo munsi rero haraswa amasasu menshi cyane hakoresheje intwaro za kera, akarasirwa kandi muri Hyde Park cyangwa se kuri Tour de Londres ndetse no muri parike ya Windsor mu burengerazuba bw'umujyi wa Londres hariya mu Bwongereza, aho rero hagenda haraswa hakoreshejwe ibintu bigiye bitandukanye. Ibirori byo kwizihiza isabukuru ye rero ntago burya bijya biba ku munsi nyirizina yavukiyeho, ahubwo burya bikorwa buri wa gatandatu wa kabiri w'ukwezi kwa Kamena, ni ukuvuga ukwezi kwa gatandatu, aho rero abagize umuryango w'ibwami bahurira hamwe bakareba karasisi k'abasirikare. Isabukuru ye rero burya ikorwa mu ki cyangwa se muri cya gihe cy'izuba mu kwirinda ikirere kibi. Ku bintu rero bifite aho bihuriye n'ikoranabuhanga, uyu mwamikazi azi imbere cyane. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri burya yakoze nk'umukanishi w'igisirikare cyo gihe hari mu ntambara ya kabiri y'isi, akaba kandi ari umuntu wakomeje kugenda agaragaza urukundo afite ikoranabuhanga, ndetse binavugwa ko ari we wanditse email ya mbere icyo gihe hari mu mwaka wa 1976. Ubwo rero yari ari mu kigo cya gisirikare ngo niwe kandi burya wanatangije ku mugaragaro urubuga rw'umuryango w'ubwami icyo gihe hari mu myaka 25 ishize, ni ukuvuga mu 1997. Ku mbuga nkoranyambaga umwamikazi yanditse kuri Twitter bwa mbere na mbere ku nshuro ye ya mbere hari mu mwaka wa 2014. Ahangaha rero yandika na none kuri Instagram bwa mbere na mbere icyo gihe hari muri Werurwe umwaka wa 2019, aho rero yashyizeho ifoto y'urwandiko rwanditswe na Charles. Uyu nguyu rero ni umuhanga cyane mu mibare w'Umwongereza, ayanditse aho rero yayandikiye sekuru wa sekuruza igikomangoma Albert. Ntago ari ibyo gusa, burya uyu mwamikazi w'Ubwongereza ajya atanga imisoro ariko
imwe ivuye mu mitungo ye bwite. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri ntabwo burya ategetswe gusora. Gusa guhera mwaka wa 1993 ibindi babikora ku bushake atanga imisoro rwose ahatangarira imisoro ivuye ku mutungo we bwite ni mu rwego rwo gushyigikira ikigega cy'isanwa ry'ingoro ya Windsor yasenywe rero n'inkongi y'umuriro cyo gihe hari mwaka wa 1992 nk'uko bitangazwa. Ikindi kintu nakubwira nacyo cya gatanu ku mwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri urya uyu ni umworozi rwose aho Elizabeth wa kabiri akunda cyane ikintu cyitwa amafarashi ndetse n'imbwa kugeza ubu amaze gutunga imbwa zigera muri 30 zo mu bwoko bugiye butandukanye ariko akaba yaranakoze yaragiye ahitamo ubwoko bugiye butandukanye bw'imbwa yagenda atunga ariko atunze ifarashi nyinshi cyane harimo izo yarazwe na se nazo ngo agifite kugeza uyu munsi mu myaka rero amaze ku ntebe y'ubwami yahawe impano nyinshi zitandukanye ziganjemo nyine inyamaswa nk'indogobe amafarashi ifuku za kanguru ingona imvubu ingwe ndetse n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye ariko byiganjemo inyamaswa hafi ya byose rero bikaba byarashyizwe mu cyanya cyahariwe inyamaswa hariya mu rwa mukuru w'Ubwongereza ni Londres hanyuma kandi nanone umuco muri iki gihugu cy'Ubwongereza uvuga ko imbata zose zo mu mazi ari izo mwamikazi wumve ko rero numwe mu bantu boroye amatungo menshi cyangwa inyamaswa nyinshi ku isi kuko byonyine uhereye kubijyanye n'imbata zo mu mazi zose zo mu Bwongereza bivugwa ko ari izo mwamikazi Elizabeth wa kabiri. Ngayo nguko ndizera ko rero wumvise byinshi bitandukanye harimo n'ibyo utaruzi ku mwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri nizere ko rero hari cyo wungutse hanyuma ariko mbere gato nkwibutse ko subscribe ni ingenzi ukore share usangize abandi bijyanye n'aya makuru meza wumvise hanyuma kandi uduhe n'ibitekerezo byawe inyunganizi byose ni ingenzi utubwire ubutaha wifuza ko ari iki twazaganiraho naho ubutaha ni Discovery Magic.